Gracias.
Alleluia. Alleluia. Okay, baramutse. Ego Imana ishimwe cyane ko ikomereye guterana mu gitondo cyiza umunsi w'isabato. Tukiroka tukiri bazima izajya Imana ihabwa icyubahiro. Reka mbashimire cyane ko na mwagize ubwitange mwitanze ko biba byoroshe. Zinduka mu gitondo bino winta imbeho iki ariko ukavuga ati nyamuneka kagende mu iteraniro kugira ngo nze kuramya Uwiteka n'uko kuramya rero mwakoze cyane mwese twese Imana iduhaye umugisha rero gahunda zacu zirakomeza zirakomeza kuko tugeze ku mwanya w'ishuri ry'isabato ni nawo mwanya mwiza cyane ubanziriza indi myanya yose iza gukurikirana kuno munsi rero nk'uko biri kugaragara ndabona abantu ni benshi kandi ni iminsi bamwe harashize bitari bike tutari kumwe nabo tuterana nabo rero reka dufate akanya keza twakire abashyitsi boba bateranye natwe muri kino gitondo cyiza cyo ku munsi w'isabato bumvise bafite inzara inyota yo kuza kwifatanya natwe nk'itoro rya Sinayi muri kino gitondo cyiza reka dusabe abashyitsi ryo bari irya mbere baterana natwe nubwo tutari irya mbere baba baturutse mu andi masiteti cyangwa andi matorero aduzengurutse bakaba ari hano uhaguruka tukabakira. Oke ndi kureba ko nta mushyitsi wenda baraza nyuma ariko reka dusabe muri data isengo kuko isabato y'ubushize yateranye natwe ndabizi bamwe muri twe bazi aho yateraniye abandi ntibazi rero kuba atahazi reka tumusabe atubwire ateraniye natwe tuhamenye kandi tumwakire isengo turakukaribisha mutari wa pako waziri wa mbinguni amjambo wiki karibu kadhaa nasiko hapa nimetembea nje ya Marekani kwa Kongo sasa mjini Goma na niliingilia kwenye kanisa yetu ya Union hapo Goma akasema nitakaporudi niwaletee salamu kutoka Goma wangapi wanazipokea? Asante sana Mkumbani tulikuwa na yeye sema niwasalimie sana atakuwa hapa mwezi ya pili kwani nipea vitabu nyingi za roho ya unabii na zingine za wimbo bali sikuweza kuzifikisha hapa kufika kwa airport Kigali wakabaki nazo so sikuzifikisha labda kama tutafanya korokasi zingine zifike lakini zimebaki huko basi salamu tumaini mmezipokea na mekuta na mko salama Mungu aendelee kuwazidishia na kuwakuza imani. Ego urakoze cyane ko bakusimanye kuturamutsa kuturamukije na kandi ni byiza ko kumva hariho abandi bene data bari kure cyane kandi badutekerezaho bakavuga ati nugera hariya uzansubira itoro rya Sinayi tuvuge
twenyine dufite abandi bari hirya dufatanyije umurimo wo kugutuma rero turimo no kwakira abashyitsi umushyitsi dufite ni uwo ntuba n'umusaba kuri umushyitsi hanyuma reka bamurikire aba twakoranye n'ishuri ry'isabato mu gitondo kugira ngo bamenye nabo kuruta kubamenya umwe wadukoreye ni bande abazadukora ni bande na dukaje bagiza kubamenya ndetse no kutwakira ubwo rero reka kubera ko turazinanye bose ndabazi hariho mama bonte mabonte wari wadutoreye iyo ndirimbo mubise yari ndirimbo imeze neza cyane umwe yadutoreye hanyuma hariho mama gadi yatumye isomo ryiza cyane ndimo byakozwe n'intumwa z'icya 17 kwa 2024 niba ntibeshe yari isomo ryiza cyane nyine kandi ni mama gadi nanje wayoboye gahunda y'uno munsi ni tasise kuvuga nje ndi umuyobozi w'itsinda muri kureba hano rero twese umushyitsi na twebwe twese hamwe turakirana nk'uko twese twakiranye ko turi abasangwa rero tugende muri ya ndirimbo yacu tumenyereye tuti turakiranye turakiranye mu izina rya Yesu wacu amen urakoze cyane oke rero kubw'amahirwe make hariho uwo bari bahaye inshingano zo kutubwira amakuru y'ahandi ntiyabonetse impamvu ntayo nzi rero ubwo nta makuru y'ahandi tuzakumva no kwihangana ariko ubutaha mwikubita agashyi rwose umuntu aba yahawe inshingano runaka niyo ibyo bimaze gutekereza uzi ko wahawe inshingano runaka uko navuze inshingano ku mvo zinyuranye utazabuhaye bivuge kare ati nyamuneka njyewe ku isabato ajye amasaha nzaba mpari ubwo nicyo gituma umuyobozi ashaka undi kuko amakuru y'ahandi arashakisha ntarategurwa ubu ntiwo dufata nka mama devo ngo tubwire amakuru y'ahandi utayamubwiye mama devo urayafite tugahita dusaba undi wabwira kubanza hejuru murakoze nta kibazo reka dukomeze na gahunda zacu reka muri uyu mwanya wo kwakira abashyitsi twese hamwe tunezerewe duhagurutse ikorale iri kuri gahunda kugira ngo ize ituririmbire ngo gahunda zirakomeze ikorale kuri gahunda muhawe ikaze Thank you.
Ego, abaririmbyi bacu murakoze cyane ku ndirimbo nziza muturirimbiye indirimbo irimo ubutumwa bukomeye cyane ngo nubwo hari inzara hari ibyago hari amakuba ngo tugiye kwambuka tugere iwacu mu ijuru ariko hari ijambo rikomeye cyane bavuze ngo nubwo dukenyere dukomeze ni ukuvuga ko ibyo byose kuko kwambuka utakenyeye kwambuka sinzi ko bizakorohera icyo dusabwa ni ugukenyera kuko niyo mpamvu iri torero ngo navuze ko itorero ni itorero ry'itorero ry'ukujenjeka oya ni ukujenjeka mu byumba itorero ry'imikino oya ni itorero ryo gukenyera kujya k'umusirikare ku rugamba niyo mpamvu rero navuze ko itorero ahandi burya ni itorero ry'abantu b'abagabo rero nubwo mwumva ko umugabo n'umugore ashaka kuba umugabo umugore araba umugabo bivanye n'imirimo akoze nubwo mvuga ngo runaka ari umugore yakoze imirimo y'amagare kugira ngo ntukabere umugabo rero aba ari umugabo ariko ngo iyo atari umugabo kandi umugore ariko iyo atari umugabo ntari kubona kuvuga ijambo umugabo bifite ubusobanuro bwiza ariko umwe hari umugabo mu buryo burebe ko afite ubwanwa na fizike n'umugabo no kuba umugabo mu bikorwa mu miterere ibintu nk'ibyo rero itorero ni ugukenyera kuko turi ku rugamba itorero riri ku rugamba rero mwakoze cyane abaririmbyi ndi muri yanyu nziza cyane twayikunze kandi yadufashije ku bw'ibyo imana ibaha umugisha rero akenshi tugezemo uwa makuru navuze ko ntawuhari uwa makuru ntawe reka rero dusoze gahunda zacu ariko ibyo uko dusoza reka dusabe abantu bahawe kwigisha mu bakuze inyigisho umwarimu yigisha uno munsi ahaguruke umwarimu yigisha mu basore ahaguruke abarimu b'abana bahaguruke n'umwarimu wigisha bitegura ahaguruke kugira ngo dusenge imana abarimu b'amatsinda atandukanye reka amasabe duhaguruke kugira ngo dusenge imana tutaba awoke urakoze reka dusenge turamushimiye cyane mpamvira neza
tushimiye ko wakomeje kubana natwe kuva igihe twavutse mu gitondo waturindiye umutekano ndetse waturinze intambuko ku yindi utwemereye gushika aya magingo tugataniye mu ihema ryawe izina ryawe rihabwa icyubahiro dushimiye ko wakomeje kutugaburira ingaburo ivuye mu ijuru yafashije imitima yacu n'ubu turakomeza kurya no kunywa ku mazimano tuguriye niyo mpamvu tutafashije abarimu bagiye kwigisha amatsinda atandukanye hariho ugiye kwigisha mu bakuze ugiye kwigisha mu bana bagiye kwigisha mu bitegura ndetse no mu rubyiruko rwacu turabakoranyije kugira ngo wenyine uze kuba umwigisha wakoreshe kugira ngo nitwafashwa ndetse ibyo tugiye kwiga bikatuvana ku ntabwo tugiye kugeza ku yindi dushima izina ryawe reka tugerageze gahunda zose kugeza dusoreje tumusabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen. Nuko murakoze cyane rero gahunda zacu zo ku ishuri ry'isabato zirarangiye ko rero ntabwo turi kuvuga mu matsinda ariko si nk'uko hari umuyobozi ko hari icyo yatubwira hari icyo tubwira abayobozi bakatubwira uko tugiye kubikora turamuhaye ikaze tugeze hacu turasohokeje. Isabato nziza umunezero wenda biri urabivuga turangije amigisho ariko ngahakanya reka dukundure ibanga rya Krismasi hano kuko ni igihe cyo gutanga amagifti nta muntu ugiye guha byo. So no kwihangana kugira ngo gahunda zigende neza abasore muzi ko rimwe na rimwe usanga turangije gahunda bakazamuka cyangwa abandi bazamuke abana bagaheriya tugiye gutangira kuvuza ikengeri. So isaha zigiye kujya ziragera uwabishinzwe kuvuza ikengeri ahagarare hariya mu muhoro we hariya hasi ayizunguze yamura yumva kugira turayivuza rimwe cyangwa kabiri hafi ya minota itanu kugira turakavuza isaha nizikubita ngo pa twongere tukavuza ubwa kabiri wese twinjire dutangire gahunda. So icyo ni kimwe. Ibindi turabivuga abantu badukereje gahunda turabivuga twanjye mwigisha murakoze Imana.